Sinabyaye, sinabyaye. Ubuzima bwanjye noneho buri mu marembera pe. Ubu umwana wanjye azabaho ate koko? Mbega urupfu rubi, ngiye gupfa. Mwana we, kugira ngo ngume muri ubu buribwe, nanapfa bikagira inzira. Ese wa muhungu wanjye we yagiye hehe koko? Ngo arebe n'umuntu basi ampamagarira. Bapfe kunsubiza kwa muganga. Manwe, Manwe, Manweri we wagiye he koko? Ntabwo ariko ubu koko igihe natakiye ntabwo uri kunyumva. Mama, wongera urarwara? Ariko si ubu wowe naguhamagariye koko. Mama, kandi uwo munsi umwe mama, wongera urarwara? Uzasanga napfiriye hano. None se mama, ubu ndabigira ne? Ayo mama, none se nanone niya ndwara yawe? Ndumva noneho byanze. Mbese mama, none se ubu ndatabaza nde koko? Ndumva byanze. Baba we. Mama, kandi nakahitare wo hirya naho hari, none se ubu kuko ndatabaza nde mama? Baba we, reka ndebe telefone muhamagare. Mama, we, se noneho nimero ntabwo ndi kuzibona neza. Mama, mwana we, byarangiye noneho, reka mpamagare. We, si ubu noneho nimero iracamo, reka mpamagare numve we. Mama, katayifata si noneho. Alo? Alo. Mwiriwe neza? Bite? Ni ukuri dufashe, nabara, mama wanjye ararembye. Yongeye arwaye se? Yarwaye, yarembye, none ndi kubona yanasinziriye, sinzi ikibazo afite. Mwana yanjye, yaba yongeye akajya muri koma se koko? Banguka, banguka ahubwo mfashe, ni ukuri ndi mu rugo njyenyine. Okay, sawa, nari ndi hano gato kuri supermarket, reka nze mpite natse imodoka amagere. Banguka, ni ukuri banguka, urabukoze. Iwe, Sawa sawa. Sawa. Use kuko mana yanjye none bwisha, mana yanjye. Yewe, yewe, uratebutse, ni ukuri urakoze kubanguka. Manwe, bite? Yewe, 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 mama wanjye ukuntu ameze, ni ukuri kw'Imana. Mama Manwe. Nta mbaraga afite, yasinzire, sinzire. Mfasha, ni ukuri we. Yebaba we. None se ubu koko ndabigenza nte? Ndebera, ni ukuri ngewe nayobewe. None se hashize igihe kingana gute ameze gutya? Nanjye amamagaye, nari ndi hanze ndi mu turi, numva arampamagaye. Ngarutse tuwavuganyeho iminota ingahe gusa. Ngarutse ngiye kuguhamagara nsanga yasinziriye. Mama Manwe, Mama Manwe. Yebaba we. Sinzi, numbwira ko mama wanjye byarangiye. Gusa turabwira ngo amfashe tumugeze kuri gate tumutware kwa muganga. Reka nanjye nta mbaraga mfite, ni ukuri we. Mama wanjye we. Kamufashe turebe ko tumugeza hasi. Mfasha, mfasha turebe ko twamugeza hariya hanze. Mfasha, mfasha. Terura hano. Ko Yemwe muri mubi. Mwiriwe. Mwiriwe. Komera. Yewe, tuinjiza amahirwe uraje. Amasashi. Uraho Manwe? Yego. Ni ukuri mfasha, mama wanjye ararembye. Mama Manwe, bite? Ntahari kuvuga, nta mbaraga. Byagenze gute? Uje nonaha. Yebaba we. Ntumbwire ko ari ya ndwara ikunda kumufata. Yego, ni ya ndwara ye. Karabaye n'amaraso wanjye. Ubuse umutima uratera. Imugira icyo mumfasha, ni ukuri mwa babyeyi mwe. Njye nagira ngo tumugeze hariya kuri gate, hanyuma mushyire mu modoka tumutware kwa muganga. Oya, wowe muretse kumutwara. Dukora iki se? Reka tubanze dusenge. Reka mbabwire rero. Reka tubanze dusengere uyu murwayi. Nibura tubone kumujyana kwa muganga, ariko twabanje kuzamura isengesho. Njyewe ibintu uri kuvuga ntabwo ndimo kubyumva. Mama wanjye urabona ararembye, uri kuzana ibyo bintu byo gusenga, nahamagaye umuntu umujyana kwa muganga. We dufashe tujye kwa muganga, ibyo gusenga uramusengera twageze kwa muganga, ni ukuri mbabara. Mama wanjye muri kubona ari gupfa namwe ngo ibintu byo gusenga, ubwo se ni ibi? Rero ibyo umwana njye ari kuvuga njye ndumva ari ukuri. Ndumva twafata umuntu tukamujyana kwa muganga kuko turimo tukomeza tumutinza hano. Uko atinda uko iminota ishira niko ari kurushaho kuremba. Reka tuzamure isengesho bagenzi. Ari hano, ari hano, ari hano ngaduhezagire, aturemesha dukize, nitwizere ijambo ryiwe. Mana yanjye. Data mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje kuko uri Imana nziza. Tweretse uyu mubyeyi mwami kugira ngo umukozeho ikiganza cyawe gikiza mu izina rya Yesu Kristo. Aho ababara, aho atonekara, ukozeho ikiganza cyawe gikiza. Turakwizeye, turakwiringiye, tuzi ko ushobora byose. Uri Imana ishobora byose, uri uwo kwizerwa kandi uzahora uriho, uriho kandi uzahora iteka ryose. Ndasenze nizeye mu izina rya Yesu, ukore ku burwayi bwe akire, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Ngaho nimumfashe tujyane mama wanjye kwa muganga, mugire vuba vuba ni ukuri. Muterure, umwe naterure hano hagati, undi aterure amaboko. Aterura hano ku maboko, undi Terura aho hagati. Ariko nimuhumure ga, iyo twizeye ni inyembaraga kandi irakora. Terura turebe ko twamugeza ku modoka nyamuneka.